Muri aho bakunzi bahora badukurikira umunsi ku wundi, jye mwumva kuri mikoro ni Steven musanzwe mumenyereye. Nanone kuri mikoro ngiye kubazanira umuhanuzi Jean Claude atugezeho ubutumwa yabateguriye cyangwa se yaduteguriye. Muri iki gihugu cyacu ndabashuhuje, Amerika, Aziya, Burundi, Congo, ibakomere cyane. Ahantu hose abasha kumva ijwi ryanjye kuri iyi si ya Rurema, ndabashuhuje nibakomere cyane. Nibabane n'Uwiteka Imana yo mu ijuru ikomeze ibashyigikire mu bihugu batuyemo. Dutangiye ubutumwa bwacu, reka tumanze twubahe Imana niyo ya mbere, kugira tube tukiriho niyo idushoboza, kugira tugaburire niyo idushoboza, reka tumanze tuyubahe kwa ni nyacyubahiro. Data wa twese wo mu ijuru, uri Imana ishobora byose, uri Imana nyir'ububasha, nta kikunanira rero papa, bibaye ngombwa ikongera kugera kuri ya cano yawe, urabizi Imana, umuha ubwenge kugira atangize iki gikorwa, niwe wabigizemo uruhare, siwe wabigizemo uruhare. Turakwinginze rero uze ubane natwe kuri iyi saha no kuri uyu munota, ubu butumwa tugiye gutambutsa uzabashe buhindure imitima y'abantu benshi, imbaga nyinshi, kubera uri Imana ishobora byose, kubera uri kuvuga amagambo akomeye cyane. Ariko ndasenze mwinginga wazabwumva agahinduka, agahindukirira umutima we, nabwo twazagushima izina ryawe. Data wa twese wo mu ijuru, nimutoteje, ngwino ubane nanjye. Ume data wa twese mikoro zawe, mbashe kuvuga kandi nawe ubashe kwivugira n'Imana. Ngiye mbashije kuvuga, navuga nk'umwana w'umuntu, ariko wowe ubashije kurangurura, nabasha kuvuga, kigaragaza n'Imana, nabwo twagushima izina ryawe. None rero data wa twese wo mu ijuru, ngwino ururuke rero ubane nanjye kuri isaha no kuri itariki y'uyu munsi wa none, urayizi kandi wayisobanukiwe, kubera uri Imana ishobora byose. Data twese sinyototeje, ngwino ubikore kwiyubahisha kubaza umwami wacu. Amen. Reka dutangire ubutumwa bwacu. Amaze iminsi senga mbwira Imana ngo mbese Imana bimeze gute, Imana iza kunganiriza mu ijoro rimwe, yamaze kuba saa 11:20 bwari bukeye, yambwira mwana wanjye itegereze, ngiye kuna mbona ngiye mwe mbona inyeretse itara rinini cyane, mbona iringejeje imbere zanjye, mbona iryo tara turi kumwe, ngiye kumva numva ijwi rikujya rivugira mu kirere, mwana wanjye tuza mvugane nawe. Igihe iri kumbwira iryo jwi, ndaceceka ndamanza numva iryo jwi, ndatuza. Maze gutuza numva ibindi bijaje ngo mwana wanjye itegereze, kandi ibyo utarasobanukirwa ndagusobanurira. Nagiye kubona mbona imbere zanjye haguye imvura nyinshi cyane, maze kubona haguye imvura nyinshi cyane nshaka guhunga nyihunga, numva ijwi rirambwiye ngo humura, iriya mvura iri kugwa hariya hakurya wowe ntirabasha kukugeraho. Nahagaze aho narindi ngiye kubona mbona hakuno no hakuno, mbona imvura iri kugwa ari nyinshi cyane. Uko imvura yagwaga nabonaga ari guhindagamo imirabyo myinshi, nabona n'inkuba ziri gukubita. Ntabwo mbi inkuba ziri gukubita, nashaka guhunga numva ijwi rirambwiye ngo mwana wanjye humura, ndi kumwe nawe, gumaho ngaho, gumaho, hagararaho ngaho. Ndakomeza ndahagarara, mbona inkuba n'imirabyo iri gukubita muri ya mvura, nabonaga ari imvura nyinshi cyane. Nagiye kubona mbona inyeretse ahantu mu kibaya kinini cyane, ikibaya kinini kinini, mbona icyo kibaya kirimo abantu benshi cyane, kirimo abagore, abana, abagabo, abantu bose barimo ari benshi. Mbona ya mvura yari kugwa ku musozi, mbona ihindukiye muri cya kibaya, mbona irahaguye, ngiye kubona mbona hari imirabyo n'inkuba, ariko nkabona inkuba nizo ziri kwica abantu, nkabona n'iyo mirabyo niyo iri kurabya, nkabona ni umuriro, uko umurabyo gwarabyaga niko nabonaga umuriro guri kwaka ari mwinshi.
numva ngize ubwoba, maze kugira ubwoba numva Uwiteka arambwiye ati, numva ijwi rirambwiye ngo mwana wanjye wigira ubwoba, komeza witegereze. Mbona ba bantu bari mu kibaya, mbona bose umuriro gurabatwitse, naho na yego mbona ya mvura n'ubundi imeze nk'i mbona imeze nk'ihise. Maze kubona iyo mvura imeze nk'ihise, nagiye kubona numva inkuba irakubise, mu gukubita nagiye kubona mbona izanye n'umuriro mwinshi uri kwaka, mbona gugeze muri abo bantu, mbona gurabatwitse. Nagiye kubona mbona umugabo umwe afashe telefone, nabonaga ari telefone nini. Amaze gufata telefone arabwira abantu ati, mwebwe mukiri bazima, impamvu ikiri gutera izi nkuba n'iyi mirabyo, izo telefone zanyu zirimo umuriro muzizimye kandi muzikuremo amabatiri. Nagiye kura mbona abantu batanu bari barambaraye bihishe ahantu mu butaka, mbona za telefone bazikuyemo amabatiri n'izitavamo amabatiri, nkaba mbona bari kuzikubita ku mabuye, nabona amabatiri ari kuvamo. Nkaba kubona amabati gari kuvamo, nkabona n'ubundi inkuba irakubise, nkabona izanye n'umuriro mwinshi cyane, umuriro uri kwaka. Nakomeje kureba, ndakomeza nditegereza, ngiye kubona mbona haje umugabo imbere zanjye, yaje yihuse. Njye nari ndi kwibaza iby'uriya muriro, nyibaza n'iriya mvura kandi yahitutse, ariko nkabona umuriro gubaye mwinshi muri abo bantu. Ngiye kubona mbona haje umugabo yari yambaye ibintu by'umweru, aza yihuta ahagarara imbere zanjye, ntiyanyegera, numva arambwiye ngo, mwana wanjye ubonye iki? Ndamubwira ngo mbonye abagabo bafite amatelefone ariko mabatiri bari kuyakuramo, bari gutinya ziriya nkuba n'uriya muriro ngo niwo uri kubitera. Ngiye kumva numva uwo mugabo arambwiye ngo, mwana wanjye deba, abana b'abantu bazabura aho bahungira, bavuga ko ngo telefone nizo ziri guteza imirabyo kubera abana b'abantu bo bifite ubwenge bwabo, ariko njyewe ndi Imana ifite ubwenge bwanjye. Amaze kumbwira ayo magambo, nagiye kubona mbona wa mugabo aragiye aho ngiye kubona, maze kubona mbona aragiye, mu kugenda nkomeza kwitegereza ba bantu, nagiye kubona mbona ba bantu uko bakuyemo telefone, ukumva guhindukira sanga abantu babaye benshi cyane. Ngiye kubona mbona za telefone aho bazihishe ziri imbere zabo, nagiye kubona mbona inkuba irakubise, mu gukubita mbona n'imirabyo, imirabyo mbona izanye umuriro. Nagiye kubona mbona wa muriro gwakiye kuri ba bantu, mbona bose barakongotse, mbona bose barahiye, nta n'umwe wigeze atabaza avuge ngo mana ngo nabara, nta n'umwe wigeze ataka. Nagiye kubona abari bafite telefone, nagiye kubona mbona telefone zabo ziri guturika. Maze kubibona numva nanjye muri njye numva ngize ubwoba, maze kugira ubwoba numva ijwi rirambwiye ngo, mwana wanjye ugire ubwoba, ndi kumwe nawe. Nagiye kubona mbona ka kavura aho nari mpagaze, mbona karaje imbere zanjye, mbona ka kavura kameze nk'akangwaho. Ngiye kubona mbona akubise inkuba, muri iyo nkuba ahazamo n'umurabyo. Amaze kuzamo umurabyo, nagiye kubona mita nibwira, nanjye mita nigira inama, nabati kuba afite telefone reka nkuremo batiri. Igihe ndi gukuramo batiri, nagiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo, mwana wanjye humura, ndi kumwe nawe, uko uri kubona uwo muriro, uko uri kubona izo nkuba zikubita, ni ibimenyetso ndi kukwereka kugira uzabwira ubwoko bwanjye bubashe kwihana. Nagiye amaze kumbwira iryo jwi rimaze kumbwira gutyo, niho natekereje, ndabati si Imana, uyu muriro ninde uzawukira? Mbonye ari umuriro uri kwaka, ijwi ryanyihorera, nkomeza gutekereza. Nagiye kubona ndona ndongera subira mu yindi yerekwa, ngiye kubona mbona Imana inyeretse umugezi munini cyane, yari umugezi umeze nka Sebeya ariko waruta gasebe ya kure. Nagiye kubona mbona ni umugezi munini cyane, munini cyane. Ngiye kubona mbona inyeretse undi mugezi wageranye Nyabarongo, kwa nabonaga ngeze za Ruhengeri ndi kumanuka. Maze kuyibona iyo migezi, nabonaga iyo migezi yose yuzuye, uko nabonaga yuzuye hakurya no hakuno, hari abantu benshi bashaka kwambuka.
iyo migezi nayigezeho mu kuyigeraho araho nageze ngera ku kiraro ndambuka. Ngeze ku kiraro hagati numva ijwi rirambwiye ngo itegereze. Nitegereza mu mazi, maze kwitegereza mbona ya migezi yuzuye. Maze kubona iyo migezi yuzuye ndabati mbese mana bari abantu bazambuka gute? Ijwi rirambwira ngo ngaho ambuka ugera hakuno ndakwereka. Ngiye kubona mbona nambutse ikiraro kuri uwo mugezi munini. Maze kuwambuka niho nagiye kubona mbona ya migezi yombi mbona iruzuye. Mbona yose amazi arasendereye no kuri cya kiraro mbona amazi arasendereye. Mbona abantu benshi bari kurira bavuga ngo mbese Uwiteka turambuka tujye turambuka gute? Nabonaga iyo migezi yuzuye yuzuye nta guhetuka birimo. Maze kubona mbitegereza nungiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo mwana wanjye ati komeza witegereze. Nagiye kubona mbona abagabo benshi n'abagore baravuze ngo reka bambuke. Uko bambukaga nabonaga abagabo basimbuka nkabona bari kugwa muri ayo mazi, ya mazi nkabonaga ari kubajyana. Nabona abadamu bafite abana bahetse abana nkabona ba bana barabashinyuye, nkabona barashinyutse ahantu bari mu migongo yabo, nkabona imetso ziri kujya zinyishuka, nkabona ba bana nibo bari kureremba hejuru y'amazi, ariko nkabona ya mazi gabakubise hakuno, ariko ababyeyi babo sinigire mbabona. Abari basigaye hakurya no hakuno ngiye kubona mbona bagize ubwoba. Mu kugira ubwoba nagiye kumva numva akubise inkuba n'umuriro. Hamanje gukubita inkuba haza umurabyo uguzanye n'umuriro mwinshi cyane. Nagiye kubona mbona abo hakuno mbona wa muriro gurabatwitse mbona gurabakonkoye. Ngiye kubona numva nanjye ngize ubwoba. Nahise negera hino mva muri aba bantu nari negereye. Maze kubavamo nagiye kumva numva inkuba irakubise mbona izanye n'umurabyo mbona izanye n'umuriro mwinshi cyane. Mu kuzana umuriro mwinshi mbona ikubise ba bantu tutari turi kumwe mbona bose barahiye. Nagiye kubona mbona sigaye ndi njyenyine. Mbaza ndavuga cyane ko semana isigaye njyenyine bimeze gute? Uwiteka ngiye kumva numva arambwiye ngo mwana wanjye humura ndi kumwe nawe. Nagiye kumva numva abantu bari mu kirere hejuru. Numva ari kuririmba indirimbo ivuga ngo nimuze turebe imbere. Maze kumva iyo ndirimbo nimuze turebe imbere ngo kandi buri muntu wese abe uwejejwe mu itorero. Maze kumva abo bantu bari kuririmba iyo ndirimbo nagiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo mwana wanjye genda dore ni ubutumwa nguhaye. Genda ubwire abantu ngo kandi ngo bihane ngo kandi bave mu byaha ngo kandi ngo beze imitima yabo ngo kubera icyo navuze dore kiregereje. Ariko ngo nzasanga yihanye nzamurinda umuriro ugiye umuriro ngiye kumanura mu ijuru kandi nkawugeza kuri iyi si. Irambwira ngo uzabwire abakomeye n'aboroheje ngo bose nibikubite hasi nibarambarare hasi kandi banyibararire kandi bihane by'ukuri nibakomeze kuguma mu byaha. Ndetse n'ubashije kwihana n'ejo agira iwe mu rugo akasubira muri cya cyaha ngo akavuga ngo azihane ejo. Mana yarambwiye ngo deba ndarambiwe. Mana yarambwiye ngo deba irarambiwe cyane. Ahubwo abantu nibihanire kureka bave mu byaha kuko biranga icyo yavuze n'ubundi ije kugisohoza. Irambwira ngo uko yanyeretse gariya mazi amanuka. Irambwira ngo abenshi bazahungira mu mazi ngo kandi ngo imigezi myinshi izaba yuzuye. Ngo muri icyo gihe igihe inkuba zizaba ziri gukubita n'umuriro uri kwaka ngo ku isi ya rurema yayo ngo icyo gihe ngo iyo migezi izaba yuzuye kandi ngo yadendereje ngo kuki buri muntu wese azabura aho ahungira cyangwa abure aho yambukira. Irambwira ngo abanyamijyi nibasenge cyane. Yongera irambwira ngo abatuye mu bihugu bitandukanye nabo basenge cyane. Ariko cyane yambwiye ngo mu gihugu cyacu iraje kandi ngo ntako izatinda. Irongera irambwira ngo deba ndetse n'abavugabutumwa n'abahanuzi dore nabo ndabagendereye uwo muriro nabo kuzabageraho. Ariko ngo uzaba waranyegereye umutima we waranyegereye ngo nanjye nzabana nawe muri uwo muyaga muri izo nkuba ndetse n'uwo muriro n'ayo mazi. Maze kumva numva ijwi rimbiye gutyo. Ngiye kumva ijwi mbona riragiye.
sigara ndi kubata imana bimeze gute. Nagiye kumva numva n'ubundi baba baririmbyi bari kurimba ya ndirimbo ngo buri muntu wese abe mu itorero yejejwe. Nagiye kumva numva ijwi riyongera avuye rivugiye hejuru yo ku mutwe wanjye mu kirere, irambwira ngo mwana wanjye bwira abantu basukura imitima yabo. Kubera nabwiye abantu ngo nibasukura imitima yabo banga kumva, ahubwo bari kurira iby'inzara, bari kurira inzara nta muntu wo gusengera ubugingo. Yarambwiye ngo deba ngiye kongera kugaruka muri iki gihugu ngo kandi ingaruka ngiye kuza nk'umujura. Imana irambwira ngo deba benshi nabahaye ibimenyetso ariko banze kumva. Imana irambwira ngo nguwo yasezeranye isezerano ryo izarisohoza, imara kurisohoza kandi ngo nawe imara kubisohoza abenshi bazarijyaho ariko abenshi ntibazarijyaho, ngo kubera gukorera Uwiteka bibere mu buryarya. Nicyo Uwiteka yambwiye. Data wa twese wo mu ijuru, uri Imana nyamana kandi ushoboye byose, nta kikunanira rero Papa, kuko ubu butumwa uri gukangurira abantu benshi bakiranuka imitima yabo, kwa ntabwo tuzi umunsi n'igihe. Kuko Uwiteka Nyagasani, abenshi bari gusengera ibi ibyo kujya, ntibari gusengera iby'uyu mubiri, kubera wavuze ko ugiye kuza kandi udutunguye. Papa, kuko ibyabaye ubushije twarabibonye, ariko abenshi dore baradabagiye kandi baradamaraye. Abavuga butumwa nuko nabo dore baradamaraye. Data wa twese arabavuga mana bagusengesha iminwa yabo imitima, data wa twese batakwerekeje imitima yabo ahubwo bakuvuga ku munwa. Abo bose data wa twese wabasha bagakiranuka ukabakoresha ukabakomanga ku mitima yabo, wamara kubakomanga ku mitima yabo bakongera bakaguruka mu nzira yawe, kubera uri Imana nyamana. Garura inama zawe aho ziri zazimiye Papa, dore mu mijyi itandukanye Papa, dore bari kurira cyane bakavuga ngo udukiriro tugiye gushya kandi ngo turi gushya. Wambwiye ko Uwiteka Nyagasani udukiriro ngo na karere na kamwe ahantu hari agakiriro katazashya. Werekanye ibimenyetso byinshi, werekanye ibimenyetso bitandukanye, ariko benshi banze kunimya. Wavuze ko wambwiye ko ubwo uzahera mu mujyi wa Kigali ndetse ukazahindukira werekeza mu ntara, ariko ndasenze cyane urengera ubwoko bwawe, kuko turukurira ikintu kitwanye n'inzara. Wavuze ko inzara iracyakomeje kandi wavuze ko ugiye gusura n'iki gihugu. Papa, wambwiye ko nidusengera inzara ahubwo dusengera ubugingo. Papa, uzabasha kumva ubu butumwa azabashe gukiranuka, amara gukiranuka nawe uzamwakira n'Imana kubera ushoboye byose. Kubera iri jambo wavuze turi ku musozi, uratubwira ngo uko imvura irindimuka niko n'ubutaka bugwenga, ariko n'umwana w'umuntu data twese asubije amaso inyuma agasubiza n'amaso imbere akareba umubiri we yavuyemo umwuka. Data wa twese umubiri we wose uragenda kugashunga ukamera nk'itaka, ariko abana b'abantu bo ntibabasha kubyumva, ariko n'Imana wowe ukabitegereza imitima yabo. Data wa twese dore imitima y'abana b'abantu, data wa twese imitima yabo dore ikomeye nk'ibuye, ariko data wa twese imitima y'abana b'abantu iriya buye warikuramo ahubwo bakabasha bakagukurikira. Papa, kuko abazabasha kunyumva abanyamahanga nabo azabashe gukiranuka kubera uri Imana ishobora byose. Papa, sengeye n'icano icano urayizi kandi urayisobanukiwe, nayo ndayikweretse rero komeza uyishyigakire, nkomeza kuyishyigashyira nabwo tuzagushima izina ryawe, kugira ubutumwa uwari wese Nyagasani Imana azabashe kunyuza ubutumwa bwawe. Iyi data twese tukunyuza ubutumwa bwawe natwe tumva tunezere nawe ukanezererwa uri Imana yo mu ijuru. Papa, kuko watweretse marayika ari mu kirere iriya nkoni aramutse ayimanuye dore igihugu cyahinda umushyitsi. Data wa twese wo mu ijuru, uko umutingito data wa twese wo mu ijuru ugiye guhinda ndetse no mu bihugu bitandukanye ndetse no muri iki gihugu cyacu, abenshi bazaba bari kurira abandi batabaza, abo bose uzabarengere kandi uzabatabare. Data wa twese wo mu ijuru, uzabikore kwiyubahisha ku bwa Kristo Mwami wacu. Amen. Urakoze Jean Claude. Yego. Imana iguhe umugisha, ntabwo twari duherutse kumva ubutumwa bwawe, kandi ubutumwa bwawe ukunda kumvisha abatuye isi ndetse no mu Rwanda tutisize. Ni ukuri. Abantu benshi barabukunda cyane. Ni ukuri. Reka twibutse abari badukurikiye kuri Ntuyobe Yoboka Yesu, ngiye mwumva kuri mikoro nitwa Steven,
undi mwumvaga kuri mikoro atugezaho ubutumwa ni wa muhanuzi mwakunze muri beshi hategeka imana Jean Claude. Ntegeka imana Jean Claude, washaka kumpamagara yampamagara kuri nomero ya 0 7 90 58 21 12. Urakoze cyane, reka mbabwire ngo njyewe nawe turabishimiye kandi turabakunda cyane. Bye bye.